Kimwe mu bibazo twakiriye nyuma y'inyigisho y'ubushize ni ikibazo kibaza ngo mudusobanurire, ese Imana irisubira? Niba itisubira se ni gute yaha umuntu impano yo gushaka cyangwa kudashaka none bwacya ejo ikayimwambura? Mudusobanurire. Muri iyi video rero ndashaka gusubiza iki kibazo mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ukureba kuri kamere y'Imana ubwayo, kukubaza ngo ese Imana irisubira. Hanyuma uburyo bwa kabiri ni ukureba kuri kamere y'impano yo gushaka cyangwa kudashaka nayo ubwayo. Ese iyi Imana itanze iba ari impano y'igihe kingana iki? Reka rero ngusuze kandi nguhe ikaze hano ku Rushako TV. Niba ari ubwa mbere, njyewe nitwa Johnny. Rushako TV nayo ni platform twigiraho kurambagiza, kubana ndetse no kurera neza dushingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana. By'umwihariko muri iyi minsi turi mu hererekane rw'inyigisho zigaruka ku bisubizo by'ibibazo bitanu bikunze kugaruka mu masemina atandukanye tugenda dukora. Biratangaje rero ukuntu no gusubiza ibibazo naho hagenda havukiramo ibindi bibazo. Mu nyigisho bushize twasubizaga ikibazo kibaza ngo ese abantu bose bahamagarirwa gushaka? Mu bisubizo twatanze kuri iki kibazo niho havuye iki kibazo umuvandimwe yabajije akabaza ngo mudusobanurire, ese Imana irisubira? Niba itisubira se ni gute yaha umuntu impano yo gushaka cyangwa kudashaka none bwacya ejo ikayimwambura? Mudusobanurire. Ariko ibi ni byiza, nicyo tubereyeho nk'Urushako TV, no kugira ngo ibibazo byose twibaza ku Rushako tujye mu ijambo ry'Imana, tujyane mu ijambo ry'Imana, turebe n'ubuhe bwenge ijambo ry'Imana riduha bwadufasha gusubiza ibyo bibazo. Urabizi ijambo ry'Imana nicyo rivuga mu Migani 24:3 ko biratubwira ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Ni intego yacu rero nk'Urushako TV kujya mu ijambo ry'Imana tugacukumbura tukareba n'ubuhe bwenge riri kuduha. Ikibazo icyo ari cyo cyose dufite ku bijyanye n'urushako ni ngombwa ko tujya mu ijambo ry'Imana tugacukumbura. Nawe niba hari ikibazo ufite rwose ntutinye, ukitwandikire muri comment, ukibaze, inzira izo arizo zose wacamo tuzafata umwanya wo kujya mu ijambo ry'Imana tugisubiza. Reka rero tudatinze tugerageze gusubiza iki kibazo cy'umuvandimwe. Ikibazo rero nk'uko nabivuze turaza kugisubiza mu ngingo ebyiri. Ingingo ya mbere ni ukureba kuri kamere y'Imana ubwayo, kubera kurabaza ngo ese Imana irisubira. Ahangaha ndashaka guhera kuri iki kintu. Abantu benshi hari ukuntu iyo bavuga ku Mana basa naho Imana bayishyize mu kazitiro, bikaba bimeze nkaho bo ubwabo nibo bagena iby'Imana ikora n'ibyo idakora. Ariko icyo ngicyo ni ukwibeshya. Kubera iki? Kubera ko Bibiliya muri Yesaya igice cya 46 uhereye ku murongo wa 9, Bibiliya itubwira kuri kamere y'Imana. Umurongo wa 9 uvuga ngo mwibuke ibyabanje kubaho kera kuko ari jye Mana nta yindi ibaho, ni jye Mana nta yindi duhwanye. Umva rero Imana uko imeze ngo mpera mu itangiriro nkavuga iherezo, mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa, nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora. Iyo niyo Mana twizera, iyo niyo Mana dukurikiye, iyo niyo Mana turi kuvuga ahangaha. Ni Imana ikora ibyo ishaka byose, kandi muri uku gukora ibyo ishatse uko ishatse ntabwo ari Imana itungurwa n'ibyabaye none, kuko nicyo Bibiliya yatubwiye ngo mpagarara mu itangiriro nkavuga iherezo. Ni ukuvuga ngo iteka n'iteka ry'ibintu byose Imana irabizi nonaha, yahoze ibizi iteka ryose. Mbere y'uko ibintu bibaho Imana yari ibizi, yari izi uko bizagenda. Iyi rero niyo Mana turi kuvugana nayo. Buri gituma umuntu yisubira ni uko umuntu urugero ashobora kuguha akazi azi ko uzagakora neza, kuko umuntu ntago azi byose. Hanyuma wamara gukora iminsi 2-3, wamara gukora y'amezi angahe ya probation batanga, umukoresha akaza gutahura ko burya bya bintu yibwiraga kuzi ntabwo ubizi. Ka kazi yari yaguhaye akakakwaka.
cyangwa se akaba nibyo umuntu yaguhaye akazi yibwira ko isoko rizagenda neza, azaba afite amafaranga yo kuguhemba, bwacya akaba ntayafite. Ibyo bigatuma ka kazi yaguhaye akakwaka. Urumva bishingiye ku bumenyi buke bw'uyu muntu bwo kumenya ibizaba. Imana rero ntabwo ari uko imeze, ihagarara mu itangiriro ikavuga ibizaba, bityo kubera ko izi bizaba, nicyo umurongo ukurikiyeho utubwira ngo nkavuga nti imigambi yanjye izahama, ibyo nzashaka byose nzabikora. Kubera nyine ayo makuru Imana ifite bituma icyo yagambira cyose ikigeraho. So icyo rero kibanze cyumvikane, muri kamere y'Imana ntabwo yisubira. Hanyuma rero ukabaza uti niba itisubira se ni gute yaguha impano bwacya ikayikwaka? Iki ngiki kitugeza ku ngingo ya kabiri, ni kamere, imiterere y'iyi mpano. Kubera iki? Iyi mpano yo gushaka cyangwa kudashaka ntabwo ari impano y'iteka ryose. Bivuze ngo iyo Imana iguhaye ni impano izana na icyo twakwita expiration date, igihe cyo kurangira. Ni nka kwa kundi ugura ibyo kurya muri alimentation cyangwa se n'ahandi, ibi biryo bipfunyitse biba bifite igihe bizarangirira. Iyo uguze ibiryo bizarangira mu mezi 6, ntabwo nyuma y'amezi 7 wajya ngo mwarantuburiye ngo dore ngo byapfuye. Oya, ujya kubigura wari ubizi ko ibi bintu uri kugura ni ibintu bifite igihe bizarangirira, ni ibyo kurya by'amezi 6. Ni nk'icyo rero, iyo Imana iha umuntu impano yo kudashaka, ni impano ifite igihe izarangirira. Imana ijya kuyiguha iyo ibizi izarangira ryari. Iyo igihe cyayo kigeze rero cyo kurangira, irarangira nyine. Yarangira Imana ikaguha indi mpano, aho yarangiriye hagatangira indi mpano. Niyo impano yatangiye nayo ifite igihe cyayo izarangirira. Urumva iyo ushatse ufite igihe washakiye, niyo mpano yo gushaka yatangiriye. Ufite n'igihe ibi bintu byawe byo gushaka ejo cyangwa ejo bundi bitazaba bigihari, igihe bizarangirira, aho niho impano yawe yarangiriye. Ntabwo rero uko Imana yakwambuye cya kindi yaguhaye, nuko ahubwo icyo yaguhaye cyari gifite igihe kiri burangirire. So Imana rero ntabwo yisubira, ariko kubita isubira ntabwo bivuze ko umuntu wahawe kudashaka ubwo ari iby'iteka ryose. Oya, kuba yaguha kudashaka none ejo ikaguha gushaka ntabwo ari uko yisubiriye, ahubwo nuko iyi mpano yawe kudashaka igihe cyayo cyarangiye, utangira ikindi gihe. Niyi impano yawe yo gushaka, impamvu umunsi ushobora kuba ubifite ejo ntubifite, nuko bifite igihe birangirira. So urumva hari ukuntu nyine umuntu ashobora kubitinda akavuga ngo ubwo none se wa muntu wahawe kudashaka kubera uko yavutse ubwo nta bifite bizahoraho. Oya, nawe bifite igihe bizarangirira, kubera ko mu ijuru ntibashyingirwa ntibarongorwa. Ni ukuvuga ngo abifite mu buzima bwe bwa hano ku isi, umunsi yapfuye ya mpano yo kudashaka yari afite izaba irangiriye aho ngaho. So muri make iki ngiki ni uko nagisubiza. Ariko ubwo nkomeje kuri iki ngiki cy'abahawe kudashaka kubera uko bavutse, reka nsubize n'iki kibazo kindi nacyo. Aho umuvandimwe abaza ngo nge ntekereza ko abahawe kudashaka kubera uko bavutse ari bo bahura n'imbogamizi kurusha abandi, ese babyitwaramo bate? Iki ngiki nacyo ntabwo ari cyo. Iyi assumption uheraho ivuga ngo nibo bahura n'imbogamizi kurusha abandi ntabwo ari byo. Ahubwo ni nka bya bindi Abanyarwanda bavuga ngo agahwa kari ku wundi karahandurika. Kubera ko uyu muntu ari muri uyu mwanya, biroroshye ko yibwira ko iby'abandi biroroshye, ibye nibyo bikomeye, ariko ntabwo ari byo. Kubera iki? Uyu muntu wahawe kudashaka kubera uko yavutse, nibyo afite imbogamizi ahura nazo, afite ibibazo ahura nabyo kubera iyo mpano nyine yahawe. Ariko ntabwo bivuze ko abahawe gushaka ari bo byoroheye. Wibuke icyo muri Matayo 19 abigishwa bavuze. Yesu abasobanuriye uko gushaka bimeze,
abigishwa bo baranzura bakavuga ngo niba ari ibyo gushaka si byiza. Ibi bivuze iki? Bivuze ngo impano waba warahawe iyo ari yo yose, niba wifuza kuyigendamo nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kuyigendamo ukurikije ukuri kw'ijambo ry'Imana, byanze bikunze uzahura n'imbogamizi. Hari imbogamizi uzahura nazo. Izi mbogamizi rero uzahura nazo bitewe n'impano ufite, uzumva arizo ziremereye. Biroroshye ko umuntu abireba akavuga ati yewe njyewe wahawe gushaka, numva hari ntabwo bindemereye nk'uko kudashaka. Ariko impamvu ni uko nyine icyo wahawe nicyo ngicyo, nicyo kijyanye nawe, kijyanye n'uko Imana yakuremye. Ntabwo Imana yabihubukiye. Birumvikana umuntu wese nyine ahura n'ibigeragezo, ahura n'ibimugora. Ariko icyo Bibiliya itubwira nanone kuri ibi bintu by'ibigeragezo ni iki? Nuko ntabwo izabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mwashobora. Icyo rero kivuze ngo wowe muntu wumva ibyawe ari byo bikomeye, rwose ntabwo bagereranya ibigeragezo by'abantu cyangwa se uburemere bw'imbogamizi. Ibintu umuntu ubirimo niwe ubuzi uburemere bwabyo. Wowe utabirimo ugira ngo hariya biroroshye, ugira ngo hariya ntabwo bikomeye, ariko bizwi na nyirabyo. So ntabwo rero ibingibi ari ibintu umuntu agereranya ngo ngewe biroroshye ngo uriya ngo we birakomeye. Oya, umuntu wese afite we mutwaro bitewe n'iby'Imana yamuhamagariye. Kandi icyiza kirimo ni uko iby'Imana yaguhaye ni uko izi ko wabishobora. Nicyo Yesu yasubije abantu. Nta wabasha kubyemera ngo keretse ababihawe. Icyo wahawe nicyo wabasha kwihanganira. So turekeraho rero kugenda tugereranya ngo ibyo uriya biroroshye, ibyo uriya birakomeye. Oya, ntabwo gutunga urugo ari byo byoroshye. Ntabwo kubana akaramata ari byo bintu byoroshye ngo tuvuge ngo abangaba batashatse ibyabo birakomeye. Nanone ntabwo kubaho utarashatse ubishaka utabibona ntabwo ari cyo kintu cyoroshye ngo tuvuge ngo ubwo ngubwo ngo hababaje ibyacu. Oya, ahubwo dukeneye kwakirana umuntu wese mu mutwaro we, icyo wabasha kumufasha, uko wabasha kumwitaho ubikore, kubera ko nyine umuntu wese ku ruhande rwe biramuremereye. Ibi ngibi abantu bashatse bakunze kubikora cyane, ariko si byo. Aho usanga uyu muntu washatse yumva ko kuba utarashaka ntabwo biremereye, ni akantu gatoya urabikabya, ariko ni ukwibeshya. Ariko urumva biva hehe? Biva ko uyu muntu washatse yanyuze muri icyo gihe cyo kudashaka. Kubera ko yanyuze muri icyo gihe cyo kuba atarashatse, yumva ko ubwo yabinyuzemo byo biroroshye. Ariko wibuke neza, wowe uri kubivuga, experience umaze kugira, maturity umaze kugira, ubwenge umaze kugwiza muri ubu buzima nyuma y'uko wanyuze hariya, nibwo bukuvugisha biriya. Umeze nk'umuntu uri muri kaminuza uri gusuzugura ikizamini cya leta, ndavuga icya segonderi, uvuga ngo ibintu bya segonderi ngo biba byoroshye. Oya, ntabwo biba byoroshye, ahubwo nuko uri kubirebesha amaso ya kaminuza. So umuntu wese mu mwanya arimo aba afite ibintu bimuremereye, ahubwo uko Imana idushoboje dukoresha impano twahawe kugira ngo dukenurane, kugira ngo dushyigikire bene data, tubafashe mu bibagoye. So ibi bibazo bibiri numva ari uko nguko nabisubiza. Imana ibahe umugisha babibajije. Tuzabonane mu nyigisho ikurikiraho. Murakoze cyane.